Muraho neza? Nonaha muhawe ikaze ku Nkuru Nshyashya TV. Ndetse neza rero, ngiye kuguhereza ibintu 9 abasore bakunze gukoresha bashuka abakobwa, ikarangira basambanye. Ndetse ibi ngibi ngiye kubibahereza kugira ngo mbahereze amakuru y'ingenzi, ngo urubyiruko rubifate nk'isomo, si nk'uburyo bwo kugira ute kubishyira mu bikorwa, ngo bazajye muri ayo marorerwa. Nonaha ibintu 9 abasore bashukisha abakobwa bikarangira basambanye. Icya mbere, imitoma y'urukundo idafite ishingiro, ndetse ivuga ngo "Ndagukunda kurusha byose, nta wundi uzansimbura cyangwa uzagusimbura." Iyo umukobwa atitonze neza yemera ayo magambo, nta mugambi muremure, ndetse ibintu biraba rwose. None rero kugusezeranya ubukwe, abasore benshi basezeranya abakobwa ubukwe kugira ngo bigerere kuri iyo gahunda y'ubusambanyi. Abasore benshi babwira abakobwa bati "Ndi bugire ute? Ndi bugushyingirwe, reka tugire ute? Reka tugire ibanga hagati yacu." Nyamara benshi baba babeshya gusa ngo barangize ibyo bashaka. Icya gatatu, gutera ubwoba bwo kumutakaza. Baramubwira ati "Nundandamira cyangwa numfata uku nguku, nutamfata uku nguku nk'abandi, ndashaka kugusiga cyangwa ndi buze kwigendera." Umukobwa ngo adatakaza uwo akunda, ahita yemera ibyo asabwe byose. Icya kane, kumwereka ko bakundanye igihe kirekire. Ndetse aramubwira ngo "Tumaze igihe kinini turi kumwe, kubera iki utankorera ibi nanjye?" Abakobwa benshi rero bumva ko ari igihamya cy'urukundo, nyamara biba ari uburyarya. Icya gatanu, gushaka kumushengura umutima, icyo twita emotional manipulation. "Niba unyihakanye bivuze ko utankunda." Ubwo uwo musore niko abwira umukobwa. Ndetse iyo agerageje kubimubwiraho yarangiza akabyanga, aravuga ngo "Ubwo ushatse kubikora gutyo ukaba unyihakanye, ntabwo unkunda." Iyo umukobwa atitayeho cyangwa atabyitayeho neza, asabwa kugaragariza urukundo muri ubwo buryo bwo gusambana cyangwa kuryamana, guhuza imibiri, birangira bibaye. Icya gatandatu, gutanga impano n'amafaranga. Bamwe batanga impano, amafaranga, imyenda cyangwa telefone, bakabikoresha nk'umutungo cyangwa bakabikoresha nk'umutego kugira ngo baryamane. Iyo umukobwa abyemeye, bamubwira ko agomba kubisubiza mu buryo bwo kuryamana, ndetse birangira bibaye. Cya karindwi, kunywa cyangwa kubahindura ku buryo bwo kwibagirwa. Bamwe babanza gusindisha abakobwa cyangwa uwo mukobwa ibintu bimuyobya, akarangiza yemeye ibyo atashakaga cyangwa ibyo atateguye. Icya munani, kugereranya n'abandi. N'abandi bakobwa bose barabikora, kuko iwowe utabikora? Abo ni abahungu baba babivuga. Bimera nk'aho umukobwa adashoboye kubikora kugira ngo atigaragaza nk'udasanzwe, atameze nk'abandi. Icya cyenda, kuvuga ko urukundo rwabo ari urwihariye cyane. Umuhungu akavuga ngo "Urukundo rwacyo ntirugereranywa, ntabwo ari urwa buri wese." Ndetse rero babikoresha nk'ikimenyetso cyo kwemeza ko ari ngombwa gusangira byose. Inama rero ngiye kukwihera abakobwa, ngiye kubihera aka kanama: ntukemere ibyo udashaka kandi ntukavuge ngo ya. Mu mutima gusa. Ibyo bintu ntukagire ute, ntukabivugire mu mutima gusa, jya uvuga mu magambo. Urukundo nyakuri si ugusaba igitsina nk'ikimenyetso cy'urukundo ruhamye, ahubwo ni ugusabana n'icyizere, kubahana no kubaho hamwe mu ntego. Ijambo ryavuzwe n'umuhanga yaravuze ngo: "True love waits." Urukundo nyarwo rugira ute? Rurategereza. Sobanura ko urukundo nyakuri rwihutira igitsina, ahubwo ruba rwihanganye kandi rufite gahunda. Umwanzuro: abasore benshi bakoresha imitoma, amasezerano y'ubukwe, impano, amafaranga cyangwa uburyo bwo kubeshya ngo bashuke abakobwa. Ariko umukobwa ugira ubwenge ahora yibuka ko urukundo rutagaragarira mu maraso y'igihe gito, ahubwo rugaragazwa n'urugendo rw'igihe kirekire rufite icyerekezo. Ndetse ndagukunda cyane cyane uwamaze kudukurikirana, Imana iguhereza umugisha. Uwamaze gukora subscribe, Imana iguhereza umugisha. Ndetse wowe ugiye gukora subscribe, like, ndetse ugatanga n'igitekerezo, Imana iguha umugisha. Ndabakunda cyane cyane. Naha mukanya cyawo.